This is Nation Radio TV, the voice of the people. This is Nation Radio TV, the voice of the people. Iri ni ijwi ry'abanyagihugu, Radio Nation, ijwi ry'abaturage, ijwi ry'abanyagihugu. Turabashuje banyarwandakazi, namwe mwese muvuga ikinyarwanda aho muri hose, ari mwebwe muri aho ngaho mu gihugu cyacu imbere mu ntara zikigize uko ari 5, namwe ndetse muri ya ntara bavuga ya gatandatu, ariko twebwe tuyita intara y'u Rwanda rwagutse. Turabashuje rero mwebwe muri hanze. Uyu munsi ni tariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere umwaka wa 2024. Iyi ni Radio Nation itangiye kuri iyi tariki. Uyu munsi rero muri studio Nation nkaba ndi kumwe n'abandi banyamakuru mbona nabo baje kudufasha gutangiza iyi radio. Nkaba ndi kumwe rero n'umunyamakuru witwa Olive Murenzi. Olive, wiriwe neza? Mwiriwe ndabasuhuje mwese, mwese mugira umwaka mushya muhire, uzababere w'amahirwe n'amahoro murakoze. Wowe se wawutangiye neza Olive? Umwaka nugusunika turimo n'amahoro. Nugusunika, ukomeze usunike rwose kugeza ubwo tuzawurangiza, kandi usunike ku buryo uzarangira mu mahoro. Reka tujye ku munyamakuru wundi mugenzi wacu we Paul Arakwiye. Paul, wiriwe kandi uraho? Wiriwe neza na Star, umwaka mushya muhire. Wiriwe neza nawe Ori, umwaka mushya muhire wa 2024. Mukomere Paul. Nizere ko kandi wawutangiye neza rwose. Cyane. Ntabwo ari mwere biragaragara. Munyemerere yego rwose, munyemerere dusuhuze n'abandi bavandimwe bacu bumva ururimi rw'ikinyarwanda. Ntabwo ari abanyarwanda gusa, dufite abanyarwanda ndetse n'abavandimwe bacu mu bihugu duturanye. Reka dusuhuze abarundi bavandimwe bacu. Mahoro muraho murakomeye. Turasuhuza abo mu gihugu cya Kongo, igihugu cy'abaturanyi, cyane abari muri karere kavuga ikinyarwanda, abavuga ururimi rw'ikinyarwanda ndetse n'abumva ururimi rw'ikinyarwanda. Ndetse hari umuntu uherutse kuvuga ngo byose ntimukabyitire ko ari ikinyarwanda, kandi koko ibyo avuga nibyo. Urwo rurimi bavuga barwita ikinyabwishya. Bavuga ikinyabwishya aho ngaho muri Kivu y'Amajyaruguru. Turabashuhuje, tuzi neza yuko aho ngaho ubunani uyu munsi mukuru mu by'ukuri kuri mwe gatari umunsi mukuru, kuko muri mu bibazo by'intambara. Reka tubahumurize tubabwire ngo nta mvura idahita. Iyo ntambara rwose uyu mwaka tugomba gukora ibishoboka byose. Abanyarwanda, abakongore bagomba gukora ibishoboka byose kugira ngo iyo ntambara ihagarare, kandi ibyo ngibyo tushatse twabyizera, kuko amugani nyine nta mvura idahita. Turasuhuza kandi nabo mu bindi bihugu duturanye. Olive, harya ikinyarwanda cyacu kubanza ngo cyageze kure, wasuhuza abandi duturanye? Abandi duturanye turebe, hari Abaganda nabo abari cyane mu majyepfo, nabo ngo bavuga ikinyarwanda. Igifumbira mu by'ukuri babita abafumbira, ururimi bavuga rwo ni igifumbira. Ubwo rero nabo turabasuhuje cyane, bakomere. Paul buriya aratubwira n'abandi, kubera ko ndumva turi benshi cyane bose. Oliva ntacyo wibesheho, barahari benshi bavuga ikinyarwanda. Yewe ndasuhuza cyane abavandimwe bo muri Tanzania, muri kiriya gihugu cyo muri Tanzania, abana bavukiye i Burayi cyangwa se batazi u Rwanda. Tanzania ni igihugu gihana imbibi ku burasirazuba bw'u Rwanda. Abo rero ndabasuhuje. Hakaba rero hari abantu batuye mu majyaruguru y'uburengerazuba bwa Tanzania, abo bavuga ururimi rw'igiha n'igishubi. Ni indimi rero zijya gusa n'ikinyarwanda. Ndizera ndashidikanya ko barimo batwumva. Ndabasuhuje kandi mbifurije kugira umwaka mwiza w'2024. Rwose umwaka mwiza. Bavuga igiha n'igishubi ndetse
namwe mwese muvuga mu by'ukuri mutavuga ikinyarwanda gusa ahubwo muvuga n'igiswahili. Impamvu uze gutyo nuko hano kuri Radio Nation turashaka duhe agaciro gahagije indimi zivugwa mu karere kacu. No kuvuga indimi 3 z'ingenzi zizakora kuri iyi radio. Ururimi rwa mbere ni ikinyarwanda birumvikana. Ururimi rwa kabiri ni igiswahili. Igiswahili kivugwa muri Tanzania, mu Rwanda, i Burundi, muri Kenya. Igiswahili gikoreshwa mu karere hafi ya kose ukamanuka ukageza na harya hepfo muri Sudani y'Amajyepfo. Ururimi rwa gatatu tuzakoresha kuri radio yacu Nation ni ururimi rw'iringara. Iringara kubera yuko narwo ni ururimi rwo mu karere kandi ruvugwa n'abantu benshi. Reka rero tugaruke ku kinyarwanda tubabwire tuti iyi radio twayishyireho mu by'ukuri, twayishyireho by'umwihariko kugira ngo ibe radio y'abaturage. Kwe turavuga ngo ni radio y'abanyagihugu. Kubera iki? Kuko igihugu burya ntabwo ari ya misozi tubona, ntabwo ari ya mazu y'ama etage oya. Igihugu n'abaturage, igihugu n'abanyagihugu. Niyo mpamvu rero radio twayise Nation. Nation ubundi ni ijambo riva mu mahanga, ariko mu kinyarwanda rigiye kumenyerwa nk'uko tumenyera televiziyo, uko tumenyera radio commune, byabaye ikinyarwanda ariko bivuye mu zindi ndimi. Na Radio Nation rero, Radio Nation nayo ije kugira ngo yegera abaturage. Impamvu iyi radio itangijwe nazishyira mu byiciro 4 by'ingenzi. Reka mvuge ku cyiciro cya mbere. Icyiciro cya mbere ni ukuvuga ko iyi radio, kuri iyi radio tuje gusubiza abaturage, abanyagihugu ijambo. Dukoresha kuri basubiza Paul. Harya impamvu tukuvuga kuri basubiza atari ukuri baha ni iyi. Nuko baryambo. Nuko baryambo. Ariko bari bararihoranye n'ubundi. Bari bararihoranye. Barariremanwe. Urakoze cyane uribe. Mu by'ukuri bari wari bambuye uwo ari we wese. Nta burenganzira bifite kuko ijambo buri muntu wese arihabwa n'Imana yaturemye. Niyo mpamvu rero natwe ntabwo tuziye guha abaturage ijambo, reka da basanga mu ijambo turagira ngo tubasubize ijambo, ndetse bo ubwabo nibo bazisubiza ijambo hano kuri Radio Nation. Impamvu ya kabiri twayivuga yuko ni impamvu yo guhuza mu by'ukuri abaturage batuye muri ibihugu byacu by'abaturanyi. Ni ukuvuga abaturage bacu baratatanye. Olive mvuze baratatanye. Impamvu zituma abaturage batatana n'izihe? Impamvu zituma batatana ni umutekano muke, na amakimbirane, na izi intambara zidashira. Donc ibibazo bigenda byiyongera kandi bitagakwiye kubera ko hari byinshi ubundi bahuriraho. Oye nimba bahurira ku rurimi, twamaze kubona ko bavuga ikinyarwanda benshi bose, umuco bakaba bawuhuriraho, bakaba baturanye ari abaturanyi, bahahirana, bashyingirana, ibyo byose ubundi ibyo ni ibyari bikwiye kubahuza. Rwose reka twongereho Olivier ntabuciye mu ijambo, reka twongereho yuko mu by'ukuri iyo niyo zahabu nyine y'akarere kacu k'ibiyaga bigari. Ukuvuga niba abantu dusangiye ururimi, tukaba dusangiye imipaka, tukaba dusangiye mu by'ukuri gupfa no gukira, kuki turwana, kuki haza imirwano. Niyo mpamvu hano kuri Radio Nation tuzakora ibishoboka byose abantu bose bafite umuti wo kugira ngo intambara ziri mu karere k'ibiyaga bigari zihagarare. Abo bantu bazaza tuvugane hano, baganirize abanyagihugu b'Abarundi, abanyagihugu b'Abakongore, abanyagihugu b'Abanyarwanda, kugira ngo nyine dushake umuti w'izo ntambara. Nuvuga ngo duhuza impuguke n'inararibonye nkunganira. Nuvuga ngo tuzahuza impuguke, inararibonye, abantu bafite ubumenyi ubwo ari bwo bwose mu gukemura ibibazo by'abaturage. Ibibazo dufite nyine byinshi, zo ntambara, iyo nzara idashira, ko kando, ibyo byose nuvuga ngo The Nation Radio izabahuriza hamwe mu biganiro, izahuriza hamwe mu gusesengura, ariko noneho izanabahuriza hamwe
mu gushakira umuti w'ibyo bibazo. Ni ukuvuga uwo muti w'ibyo bibazo biri no kuri ya ngingo ya 4 ari nayo ya nyuma. Hano kuri Nation Radio twemera yuko rwose ibibazo dufite, ibibazo biri mu karere, ibibazo biri mu Rwanda, ibibazo biri mu Burundi, muri Uganda cyangwa muri Kongo cyangwa muri Tanzania, ubwo tubaye dufashe akarere gatoya k'ibiyaga bigari. Ubundi ibiyaga bigari biragenda bikagera no hepfo muri Zambia. Ni ukuvuga rero ako gace konyine ibyo bibazo biri mu ibyo bihugu ko ari 4 maze kuvuga cyangwa se ibihugu 5 maze kuvuga, ibibazo birimo nta kindi tuzabikemuza usibye kubikemuza nyine umuti twe twibitsemo twebwe nk'abanyarwanda, nk'abarundi, nk'abatanzania, nk'abagande, n'abakongore. bose nuko kari akarere k'ibiyaga bigari nk'uko twabivuze twagiye tubikomozaho, abo bose bishyize hamwe, kandi ibibazo murabizi ko bafite ari byinshi. The Nation Radio ije kubikemura rwose. Paul rero ndakeka yuko ndetse na Olive ndumva yabikomojeho, tumaze kuvuga yuko iyi radio yacu ije mu by'ukuri ahanini ari ukugira ngo ibe ijwi ry'abanyagihugu. Abanyagihugu ubwo impamvu ahanini tuvuga ngo nation, nuko nyine muri nation haba hari igihugu, hakaba abanyagihugu, abaturage ari nani bo nyine ba nyiri igihugu, noneho hakaba n'ibigize icyo gihugu. Ibyo bintu ko ari bitatu iyo bihuje, hakaba icya gatatu ntabwo cyumvikanye neza. Icyo cya gatatu nicyo ni ibyiza by'igihugu abaturage basangiye. Ibyiza by'igihugu rero hashobora kubaho, ushobora gusanga ibyiza by'igihugu cya Kongo ari iby'abaturage ba Kongo, ariko hakaba hari uburyo bwiza n'abanyarwanda n'abarundi bashobora kubona babisangira bose. Ushyizeho n'abagande n'abatanzania n'abazambiya, abo abatuye mwako karere. Ugasanga dufashe urugero rwa hafi hariya mu karere kacu, urabona yuko hariya ku mupaka w'u Rwanda na Kongo dufite agace ka Kongo. Umupaka uvuga w'u Rwanda na Kongo ni uwuhe? Uravuga Ugoma, ushaka kuvuga mu majyepfo. Uzi ko hari amajyepfo n'amajyaruguru. Reka dufate mu majyaruguru hariya za Goma. Muzi yuko ubu ngubu hari intambara. Ni ukuvuga ngo abantu bagombye kwibaza ngo ese ni ngombwa ko abantu bajya kurwana kugira ngo ibyiza Kongo ifite natwe bitugirire akamaro? Ntabwo ari ngombwa rwose. Nitubana neza n'abanyekongo, nitubana neza n'ibihugu duturanye, ndahamya ntibeshya yuko ibyiza bafite tuzabisangira, ibyiza dufite tuzabisangira nabo. Ngicyo rero cyo dushaka, umuco dushaka gushyiraho hano kuri Radio Nation. Turashaka ko nation zubahana, ukubaha ko umukongore ariwe, ntuvuge ngo kuko avuga ikinyarwanda ngo ahindutse umunyarwanda. Ntabwo bishoboka. Ariko icyo gihe n'abadage bavuga igifaransa baba bahindutse abafaransa, cyangwa se abafaransa bavuga ikidage bakaba. Ntabwo ariko bimeze. Ni ukuvuga rero kuba hari abanyarwanda, kuba hari abatanzania bavuga ikinyarwanda, ubwo ni ubukungu dusangiye nk'umuco. Kuba hari abakongore cyangwa abarundi cyangwa abagande bavuga ikinyarwanda, iyo ni zahabu tugomba kubyaza umusaruro. Nicyo rero mbivuze muri makeya rwose Paul, kandi ndikubundi gukomeza ugira gutya na Oliver ari kugira gutya. No kuvuga ko ibi bintu bigomba gusobanuka, abantu bakumva yuko nation ni ikintu gikomeye cyane. Nation, buri nation nyine iba yigenga, buri nation iba ifite ishema ryo kugira nyine ryo kuba mu icyo gihugu, ariko buri nation igira amahirwe yo kuba ifite nation bihuje umuco, bihuje imibereho, none bagasangira kugira ngo uko nyine baba baturanye. Burya mu Kinyarwanda baravuga ngo abaturanyi babyara abana basa. Urabona ngo mu Rwanda uri barabisetse kuko ubanza atekereje ibindi, niba barambuka se bakajya kubyarira hakurya, cyangwa se uri barusetse icyo uri n'abaturanyi. Ibyo atekereje nabyo birashoboka. Kuba babyara abana basa, barababyara kandi bakabarera. Ibyo atekereje nabyo birashoboka nyine ko baba baturanye. Urabona rero nko muri kariya karere za Goma, Uvira, hari umupaka uhuriyeho n'ibihugu bitatu. Nagira ngo nkunganire kuri ibyo uri kuvuga. Nuvuga ngo ni nation ni ikintu kinini, ni ikintu kinini. Kandi mboneraho n'akanya ko kwivuriza abantu bari za Uvira hariya ku mupaka
Uvira, Ujumbura, hariya hepfo mu majyepfo y'u Rwanda na za Bugarama zose. Umwaka mushya muhire. umwaka Ni mushya muhire Busozo rwose. na Mu za by'ukuri Nyabihu. kino kiganiro cyacu ni ikiganiro kigufi niko twabyumvikanyeho. Abanyarwanda bari butubabarire, turabicisha amatsiko kuko ibiganiro byacu bigiye kuza ejo bundi mu minsi iri imbere. Tuzabagezaho gahunda y'ibiganiro byose uko bizajya bigenda bisimburana: ibiganiro by'ubukungu, ibiganiro bya politike, ibiganiro by'umuco, ibiganiro bya siporo. Paul Umujene ndabona atangiye ashyiraga akaguru hejuru. Ibiganiro bya siporo naho hano kuri Radio Nation bizatambuka. Hanyuma Olive, ibiganiro by'abategarugori se tuzadufite cyane cyane. Ubwo se Nation yagera he nta bategarugori? Ntabwo Bose byashoboka. tuzakoraho. Ni radio y'abantu bose, ntabwo ari radio y'abantu bahunze gusa. Ni radio y'abantu bari mu Rwanda, ni radio y'abanyamahanga, ni radio y'abaturanyi. Abantu bose tuzabageraho. Urakoze Paul. Nagira rero ngo nibutse abatwumva kandi baduteze amatwi yuko mu by'ukuri iyi radio ije mu rwego rw'icyo twita urubuga rwagutse rw'itangazamakuru mpuzamahanga tuzaniye akarere k'ibiyaga bigari. Mbere yo kugenda tubanze twifuriza abanyarwanda umwaka mushya muhire. Olive, reka nguhe ijambo wifuza abanyarwanda umwaka mwiza. Abanyarwanda mwese, abanyagihugu aho muri hose, ndabifuriza amahoro, kubera ko burya uwagize amahoro agira ituze akagira n'amahirwe. Ubwo rero nibyo mbifurije uyu mwaka w'ibihumbi 2024. Mwese uzababere umwaka w'amahoro. Umwaka w'amahoro rwose. Paul arakwiye uyu mwaka. Olive ati uyu mwaka ndifuza ko wabera abanyagihugu, abaturage, abanyarwanda n'abo duturanye bose. Ati ndifuza ko waba umwaka w'amahoro. Paul, uyu mwaka urawuha ikihe cyifuzo ku banyarwanda n'abaturanyi babo? Umwaka wa 2024 icyo nshaka ko uzageza ku banyarwanda, cyangwa se tukazagera mu 2025, nuko uzageza buri wese afite amahoro atuje. Muri make mbifurije ko umwaka wa 2024 uzarangira Imana ibagiriye neza, bakagira ubuzima bwiza kandi bakishyira bakizana mu gihugu cyabo. Bakishyira bakizana mu bihugu byabo, ari abanyarwanda bakishyira bakizana mu gihugu cyabo, ari abarundi nuko, abatanzania nuko, abagande. Uyu mwaka uzabere mwiza, ndetse namwe mwese mutuye mu karere k'ibiyaga bigari by'umwihariko. Ariko mu nyemerere ngewe mu gusoza ngaruke ku bavandimwe bacu b'abanyekongo. Abavandimwe bacu b'abanyekongo, cyane mwebwe muri Kivu ya ruguru, aho za Masisi, aho hose hari intambara, ndasaba Imana rurema ko uyu mwaka 2024 wazarangira nta ntambara ikirangwa muri Kongo. Kandi abakongomani izo mbaraga murazifite. Abanyarwanda nimurwanye icyatuma umukongore, icyatuma umuturanyi wanyu ashobora guhungabana. Radio Nation izabibafashamo mu biganiro, mu kungurana inama, ndetse no mu gushakira hamwe umuti w'ibintu bifatika, umuti utangwa ku kibazo kandi koko kikabona igisubizo. Mutwemere tugarukira ngaha, nanjye mvuge nti Imana irinde abanyarwanda aho bari hose, irinde abavuga ikinyarwanda aho bari hose, Imana nirinde abavuga igiswahili aho bari hose, Imana nirinde abavuga iringara aho bari hose, kandi ibihugu byanyu Imana nibihumigisha. Intambara umwaka 2024 ihagarare, tubona uko twubaka ibihugu byacu. Murakoze, umwaka muhire. Nanone dore umwaka urashize kandi n'undi urataje, twongere twishime tunezerwe, dushimire Imana Nyagasani iduhagaritse tukaba tugejeje aya magingo. Nanone dore umwaka urashize kandi n'undi urataje, twongere twishime tunezerwe, dushimire Imana Nyagasani iduhagaritse tukaba tugejeje aya magingo. Mwaka mushya muhire.
umwaka mushya muhire kuri mwese kandi ntahavuba cyane Imana izabarinde. merci